Alice ari kwibaza kuri Lucky cyane bitewe n'ukuntu Lucky ari kumwitaho cyane, ari kumubwira ngo niyiteho, areke kugenda ajya asohoka cyangwa ngo agire abantu apfa gukingurira uko yiboneye. Ariko Alice ibi ngibi arimo kubyibazaho cyane, agatekereza ikintu kirimo gutuma Lucky amwitaho bigeze aha ngaha, mbese akaba ari kubona amuhangayikiye cyane, ashaka kuba yamurinda. Ibi ngibi ari kubyibazaho cyane kubera yuko yakomeje kubitekerezaho cyane, akaba ari kwibaza ikintu kiri kubitera Lucky, ariko kikaba cyamuyobeye. Ese ibi bintu biraza kuba byagenda bite, ko tubonye ko anabiganirije Trisha akabimubwira? Murabona ko rwose ibi bintu byatunguye cyane Alice, kuba Lucky ari kumwitaho kuriya, akamubwira ngo ntajya agira abantu akingurira, kandi ajye yirinda kugenda ava hariya mu rugo bwije, ajye akomeza agume hariya mu rugo, kandi ntagire n'abantu apfa gukingurira uko yiboneye. Reka nkusabe weho ugeze hano bwa mbere ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugeraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Ndagusaba kandi kugira ngo udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu uri kubibona, maze dukomeze kugenda. Ngira ngo ibi bintu mwabibonye neza ubwo Alice yabazaga Lucky ikintu cyaba kiri kumutera kuba ari kumwitaho cyane, akamuhangayikira, yaba ari no mu kazi akamutelefona amubaza ati: "Ese Alice umeze neza?" Ngira ngo Lucky amusubije ko aba ari kumurinda, just kugira ngo amenye ngo ameze neza, kuko ataba ari kwizera abantu bo muri izi karitsiye, ari nayo mpamvu yamusabaga ko yajya aguma hariya mu rugo, ndetse yaba ari n'umuntu uje gushaka Lucky akaba yamwihorera, akamubwira, agahamagara Lucky bakavugana kuri phone. Ngira ngo ariko murabona ko Lucky ari kumuhisha ko mama Lewis ari kumuhiga, ndetse ari kumushakisha hariya muri ziriya karitsiye, ashaka kuba yamenya aho atuye. Ibi bintu murabona ko ari kubimuhisha cyane. Ese ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bite, ko atarimo kumubwiza ukuri ngo amubwire ko mama Lewis arimo kumuhiga, ashaka kumenya aho aba? Ibi bintu bizaba byaherera he, guys? Ku rundi ruhande, Tricia akomeje kugenda avumburwa kubera ko ubu ngubu ibye mama Lewis yamaze kuba yabimenya, yamaze kuba yamenya ko atagikundana na Lewis, ari nayo mpamvu ari kubyirukankamo kugira ngo Alice amukure mu nzira, maze babashe kuba bakomeza gukundana, Tricia akomeze kuba yakundana na Lewis. Ariko situzi ko ibi bintu bizashoboka, kuko Alice ntituzi ko azapfa kuba yamubona, kuko na Lucky wakagombye kuba yamweretse ahaba yanze kuba yamubwira, amubwira ko Alice atamuzi, ndetse yamweretse n'amafoto, arakomeza aramusembera, amubwira ko atahazi. Ese bizaba byagenda bite, guys?